Ya okay, haya aya aya ya Marishali ku ntebe nongeye kwicara. Aya basi dutangiye episode ya kangahe? Ya gatatu, agatsiko k'amabandi. Okay, nizera rwose yuko aba bayitegereje ari benshi bose baje umunsi wa none. Nizera rwose yuko mwese mwiteguye tanu kwa tanu Marishali Day ya. Alright, bana bakuru, murahari cyangwa ntabwo muhari? Nigendere. Alright, ubwo muhari nanjye reka nanjye ndayicaye, nanjye mvuga ngo ntabwo muhari kandi intebe ihari. Okay, twagiye cyane tanu kwa tanu. Kano gafilime noneho abakinnyi b'imena yemwe muramuzi cyane, yagarutse noneho, sibyo? N'abandi benshi nande na Tibaga, na Tibaga karimo ku munsi wa none. Arega ikibazo muri kubibigira nkaho mubandusha, icyo kibazo cyanyu. Aya basi ya action movies zirahari cyane kubera kuri iyi ngiyi turi gukora. Hari indi filime muzi iyiruta kurwana rwagiye? Noneho iyi filime niyo iyoboye izindi zose muzi. Utabyemeye noneho afite n'ikibazo cyo gufana. Reka nitangire filime yanjye, ndabizi mwabyanga mwabyemereye, iyi filime igiye kuyobora. Reka nitangire. Aya basi ya okay, agatsiko k'amabandi, episode ya gatatu, season ya mbere, Cobra. Jewe editinze iyi filime, niba ugira ngo ndakubeshya noneho ugende wirebere mu kanya gatoya, ngiye kubiberekana ko twatangiye. Twasize igikapu kimaze gutwarwa. Ninde wari ukibye? Abantu bakuru, najua yari atwaye igikapu, ndetse batawe kugira ngo baba bamaze kumukubita. Namwibuka neza, niba mutibagirwa neza, ariko ngenda byibuka neza. Barakwereka sasa ko dutangiye nyine, dutangiranye mugenzi Demersi. Ndabizi mwakurikiye tanu kwa tanu. Demersi mugenzi yari yikoreye nde? Kananga w'Imana Obed bari bamujyanye katuroni. Iyi ni episode ya gatatu. Hagati aho ngaho umuntu wamenyemo ifungo ninde? Ni Chanceline. Ifilme kugira ngo itangire, nta wundi ni mama Chanceline aka mama Gabi. Mama Gabi kamugeraho cyane tanu kwa tanu, niwe wamenye amafaranga muri iyi filime kugira ngo isohoke. Aya basi katuroni agisanga ndagira ngo urebe yitonze. Umusore wacu ageze ahangaha asanga master aramutegereje. Master yarakaye, yanutse, dore ibikomere mu maso, yabize n'icyuya ahantu hose. Mbega umusirikare wanjye! Eh. Ihangane ugere mu rugo, kariya kagabo ndaje nkiteho. Aya basi katuroni. Reka Mwana. ugere mu rugo. Ihangane ugere mu rugo, kariya kagabo ndaje nkiteho. Uwo avuga wagira ngo we ngo yikoreye iki? Amagi. Katuroni yaraje mugenzi, namwibuka umugabo nawe ari muri bamwe bashaka ko baragambana kiriya gikapu, kuko nagiye kumukeka ngo ni DM, nta wundi Katuroni ari muri bamwe ashaka ko barakigambaniye. Nagiye kuba nakeka, ese nibyo cyangwa sibyo? Katuroni baje ku ikibuga aba bagabo shanirwanye, my friends. Hey, murabazi. Okay, reka turebe niba mubazi. Mwe bamwise DMRC, DMRC. Bamwise Manishimwe mu Kinyarwanda. Aya basi bakora, aramwiba, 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 karabaye mama we. Reba inkokora yaramwibye shawu. Karamwibye akagabo karamureba gake. Nkokora rimwe. Yamushyize hasi, yewe yewe yewe. Ibi ni iki? Iramuzungereza iwe wa isereri. Wa isereri ayiwa data we. Kumbe umusore hano bamuteye inkokora, my friend. Ngo niwe ugiye kwita ku muntu ahangaha. Ndabona batangiye kumwitaho. Batangiye kumwitaho. Filime, we, rimwe, ndamureba. Mugeri. Amunaguni. Cyangwa mugeri, my friend, urebe. Oya, twagiye. Ahangaho. Rimwe. Squat. Ipfunsi rimwe. Ipfunsi, my friend, yewe yewe yewe. Urebe. Mwabibonye cyangwa ntabwo mubireba? Rimwe. Pfunsi. Filime iraha. Filime iraha, my friends. Yaramukubise umugabo akira sauce tomate cyangwa n'indagara. Umugabo yariye neza pasi. Yariye neza. Aya, ege. Round kick, my friend. Round kick, umugabo yatwibye umugabo. Cyangwa yewe yewe waje kwita umuranda. Round kick. Filime iraha. Ege ye ye, filime iraha, my friends, umusore. Yewe, kwe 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 kwe. Foto mugeri, my friend, urebe. Umugabo yakubise mugenzi mfite, my friends. Bahita catch, bahita catch, arabanza aramukacinga, aramufata akaboko agakomeza, babyita yavune mwivi. Yemerisi bavune mwivi, bavune mwivi. Toni namurebe gake rimwe umugeni yamukuse umugeni, my friend. Yeah, ageze iwamuga garuka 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 ya Rwanda Rwanda. Aba bagabo nirwanye, my friends, ntabwo ariko bate gusa bahaza uburo, bahaza ku buro, bariye ku nombe, baje bariye ku nombe igikoma, bariye ku mateke, baje banywe no ku gasuru. Filimi yaramukubise shamu wavugaga ngo agiye kwita kundi bamwitayeho gaturoli. Sasa nga Demirisi arakubiswe, biragenda bite, birahera umunyeshuri we gaturole yamweje ngo batashye mu gakeya, kumbe mugenzi agiye gukenera ubufasha, biragenda bite, birahera gaturole. Ese igikapu bazakibona cyangwa gaturole? Arangije mugenzi gaturole mwana afata urutoki gahambira amutera no ku mutwe. Bebe hari icyo nibaza muri iyi minsi, ese igikapu cyaboneka cyangwa igihe twasena cyo twaye igikapu sinzi ko biragenda bite, gahambira afata ku mutwe arigendera yamutera umutwe nk'isekumbe, my friend. Urebe ntabwo afite uduhanga, urebe fataga ski buriya amafaka y'ibirani ibicyumerere yabaye igitoki kirekire shawe ntagisobanura iki nakoze iki. Aya pasika turore yaciyeho umusore yakoze ibaba, afite akaguru, afite akaboko, dore inyuma wagira ngo hari akantu yashyizeho. Abeshya Derock ngo ni umusore, abanyafurika barahari abona umusore dore igikanu nk'ikivubu neza neza neza, arerekera arizamukira nicyo gihe nako kanya biragera bite, ese igikapu cyaboneka cyangwa? Ariko ndibaza cya gikapu harimo iki? Bakomeje kukirwara kumbe we twagatse kuri kanaga w'Imana wacu Najua akirukana igikapu Najua ageze anga atsimba ball abanza ball, aha iyi ball ndayishyira ku ruhande, awundeba tayari harakeneramo amamiliyoni menshi cyane sora cyane yerekera ikaraga w'Imana Najua. Aya baskatroli kano gafilme kari ugashaka wajya kuri YouTube channel ukandikaho Imanzi Movie, warangiza ugasubscribe ndetse na share muri za groupe zacu dukunda cyane, ubundi abasore bakomeza kuzana ibindi bice bikurikira. Aya baskatroli chance rero naenda kuruzi cyane 5 kwa 5 nawe ukore subscribe. Aya katroli sasa abasore barahuye karabaye mama kare mujya rumwe karabaye bari kubisa umuntu, my friend. Rebe mujyari my friend bana kuramba muri kwa migeri cyangwa mujyari yewe umusore kubera ifaranga ni ikibazo. We yewe najua yewe najua kuri Obedi yewe Obedi hakuri aya kandi boss nawe anshuti yewe mujyari rimwe kwe kwe yamuta rebe akantu k'ubwenge kwe rimwe filimi kumbe master ari ku medit ingabye meditation. Aya basketball ara medit byarimo sinzi ngo ni biki ari guhamagara izi wabo. Aya katrole aya arabanza mujyari rimwe ayiwe kanaga mujyari kwe Obedi ni mubi, my friend. Rebe Obedi ni mubi Rebe basi aramukasiri wa mujyari yewe akara mujyari amakana akabarana urabakana ukabarana akabarana yewe basi akasira umunyeshuri mujyari yewe aramukasira abata yabadise mujyari umunyeshuri aramukasira yewe najua ibi ni ikibanyarwanda sibakanaga w'Imana. Barakubise barahondagura baratimbuye. Bashize hasi katroli. Washaka igiki? Wapi? Tangira kuzana bino bya beef wapi? Bi akibo kajya mugaro dale put. Kibo kajya mugaro arabanza aramuniga umugiga n'ubundi waronyishe gapfe nawe pfa. Pfa nawe pfa. Ho, pfa nawe pfa. Pfa nawe bakora. Yewe. Jakusuba urebe. Ho, urebe. Jewe umugabo namuhuru umugomesha urebe. Mugabo n'umugome. Jewe data. Yewe yanumva akobwa avuga ngo usa nakwambuza kubitara ahantu. Babanyama. Arazizamuka mu karana agakapu. Nta kibazo. Yewe master. Bataraja. Acha. Urebe master, ndebere master. Arabanza aramedita yumva aho bari. Ye acuruka icupa. Ciao, yerekera. Ciao. Gezanga abanyeshuri ke bakubise batimbuye. Sore ashyiramo akagofero ke. Akaritasi nkabo. Wabona aguye ku gikapu byaba ari ikibazo. Byaba ari ikibazo aguye ku gikapu. Katori. Mama Gabi nakuruzi cyane 5 kwa 5. Aya basi komeza ushyikira abasore bawe. Birebeye cyane ndetse na Kate ni umukinnyi mwiza. Kumbe akira aho ngaho. Kakigira ibyo kigira. Kumbe agakoko gahuye n'iki n'agacu katroni. Agakoko n'agaca karabaye mama gwe. Jewe bose ni babi. Ntabwo bangana. Ntabwo bangana. Urabizi ntabwo bangana. Abantu twese ntabwo tungana kuri iyi si. Nubwo babwira ngo murareshya wapi? Ukubeshya. Yewe nuko kagenze mwakoze kuzamura bew. Turebe igice cya kane. Gikiramo. Okay.